Tureta tubuhuza noneho impamvu duhereye kuri nabo turahagera kwa Yishiriya n'inkuru aba ari kwatera waretse ko niriwe muri ribu zikurega urwego ariko ari ayo kurega urwego ye n'intage sadwe ayo Brazilio none urwo rwego giye kurega nuregeraze hanyuma re nadushyireho aka video na inahaye eme akanga kabapfumu aba bapfumu rero nabo nkubwire ibyabo mukanya twari tuvuye muri ribu ariko uyu nguyu afite imisatsi n'ubwanwa nk'ubwo umupfumu yari yarateguye neza cyane reka rero tugende nanarize video abantu bari kuri YouTube nyine ni impamvu nicyo babarusha mujye mujya kuri YouTube ni Isibo and Radio Official Isibo TV ibintu tuba tuvuga noneho biba biri mu mashusho nabireba mu mashusho natwe mutureba uko twateka mutwe bari kugaragara ubwo ribu yabamurikiraga itangazamakuru aha hanyuma rero akankubwira abajama ndabona ari abagabo batatu reka ni abagabo batatu video ko kariho n'imiti yabo ko katagaraga kanze nguhe akabigaragaza eme bazanye n'imiti se bayizanye ngo iki dawa rero ngiyo yageze ariko se yeme umwana w'igi Baghdad ugira ngo ari cyatazi wowe nari muhaye nakanda ariko noneho kabigaragaza ariko uyu munsi kids beat yagiye kataje gufotora amafoto ya mbere munsi ubanza niba yarwaye imbeho yabaye uyu mugabo uje mu kiganiro bwa mbere ko yagombaga gutanga na fotografe ni na foda y'amafoto abafotografe ngo bagira indwara ihoraho iyo babonye ikiraka ahandi bakari bafite akazi gahoraho ubu kazi batavuga akarwaye munda hano na rwansekeje so nabagabo batatu rero kirima ema ibindi gushiramo pause oya ariko oya imiti nago twari twayigeraho reka tubanze duhere ku bantu ku bantu nashaka bakanze pause hariya kanda pause hariya ari batatu bagaragara neza ibyaba bavandimwe ubwo ngubwo abantu badukurikiye niba utari kuri YouTube nyabuneka nyarukira kuri YouTube yitwa Isibo TV and Radio Official uratureba live ibi bintu raburi kubireba aba bagabo batatu rero ukubareba uyu w'imisatsi no mukongomani uri kubyumva uyu ni umunyarwanda uyu wambaye orange nuri wambaye igipira ura wambaye umupira wa capture iriho jire nawe ni umunyarwanda nawe ni umunyarwanda hanyuma uyu mukongomani yazanye akanyamasyo kazima azana n'inzoka ya cobra nzima niwe aragaragara nk'umudira kabisa muri big dira oya muri ribu ntabwo bazizanye ngo bazihaye ikigo kibishinzwe inyamaswa n'ikihe hari ikigo ngo kireberera ngo ubuzima panarema n'ibidukikije ariko ikiba muri rema nacyo n'ubundi ngo barakiye ziko se izo nyamaswa basohoye n'itangazo ko bitemerewe kuzitunga mu rugo wari umutungo ariko ni ukuzihohoza urwego rwo kuzibungabunga uretse kurekura eme badasobanura dore sha kizi biti uburyo yumva avuzwe agahita ifoto ry'umwana mushyashya arebe serivisi utanga uko zihagaze so hanyuma rero aba bapfumu rero ngo bimeze oya uwo muzari rwose birarangiye wazanye akanyamasyo oya nago birangiye nago operation yabo iratangira reka ngusobanurire muri make inkuru yabo yose ukuntu imeze ko uri buse kukumirwa nurangiza kuyimbwira nanjye ndagupropose amazina nk'atatu ya operation duhitemo uko tuyita aha aba babiri b'abanyarwanda uriye wambaye igipira niwe wari umupfumu era wambaye capture y'umweru iriho ijire y'icyatsi niwe mupfumu noneho uriya niwe iyo wajyaga kubareba niwe wakwakiraga agakora natwe yego noneho iyo wajyaga kumureba uko uba umuhungu uba umugabo uba umugore hejuru wakuragamo ariko abapfumu saba baho neza ibyo abapfumu uko biribwa n'abapfumu ngaho nyumvire imibereho myiza ariko se ibi ni ibiki noneho rega hari umugani mu kinyarwanda uvuga ngo ibyo abapfumu biribwa n'abapfumu iryo ryabaga ari oya ntabwo ibyo byazagamo ariko abapfumu abenshi barangwa n'irari yakubwira ngo umufuragiro ngo uri muri yo reka nkukubite inkoni ya mose ngo amazi nataruka nataruka ubu turaba wakoze nadataruka ibindi bimbaza ndayagusubiza amafaranga ndayagusubiza birangira akubwira ati inkoni ndakubiteho bwa kabiri na mose reka yakubise urutare kabiri agushakira umuti bo kujya rero kuri uwo mumetero w'umupfumu wakuragamo hejuru aba babiri uyu mukongomani wabaga afite inzoka n'akanyamasyo n'uyu munyarwanda wambaye umupira wa oranje babaga bari inyuma ya rido
aribo biyita abakuru abakurambere abakurambere oya mu bakurambere babamo ibyiciro buryo ubwo babanzirizwa na ryango ryango mbere yufatwa ngo nk'Imana y'indwana babandwaga nibikini biki hazama abakuru mu bakuru naba harimo ibyiciro hari abitwa ba mahinja hari abitwa bande hari abitwa nibikini biki ubwo baraguje barabize utagira izina uvuga nyaboneka ro muntu byiza kamahinja twakuranye mu gitega hanyuma rero inyuma y'amarido babaga bameze neza iyo bamaraga gukuramo wamaraga guhita usigana na telefone n'imyenda bakwerekaga ahantu bisiga aba binyuma bagatangira kunwigira atabakuru bakubonye barakwishimira umupfumu nakira gufata yagezeyo ibikoresho araza kugenda atwereka ibikoresho kugira ngo wenda amafoto yabo bayabonye noneho tujye mu bikoresho agenda pozinga aho ngaho iriya kamambiri isaze kuriya icyo kigonyi gikozwe mu iki kigonyi bagishyiraga imbere y'iyo rido babaga bari inyuma bavuga ngo iyi ni inzu y'abakuru ngo niyo ibamo abazimu bose nyine n'abakurambere abo bakurambere b'inyuma y'amarido bose niho babagaba niho batuye kurya bavugiraga inyuma y'amarido umupfumu akavuga ko bari kuvugira muri iyi nzu y'ikigonyi mbega plan harimo aka buffle mwanga muri iyo nzu oya babaga rumva mu rido ntabwo ari igikuta uravuga ijwi rikaza wowe sound ibiri hose kuko aka kaba gateretse imbere ya rido umupfumu yabwiraga uwo mukiriya ati umva bakuru bari kuvugira muri urumva n'umupfumu aganira na kariya kantu akajya asubirizwa inyuma y'amarido uko abantu bakuragamo abantu amafaranga iyo foto uyigumisheho eme ni ukuvuga ngo wazaga bakaba benda bagufiteho amakuru nka byari by'abahanuzi nyine akamenye ndafata ku mavuta taha aha n'aha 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 afite ikibazo na DC crema n'ibiki n'ibiki ukahagera we yakwizeho aba bakuru b'inyuma nibo bari bashinzwe kuvuga ikibazo cy'umukiri waza wange wowe uri umupfumu reka dufate urugero ufata ni umupfumu wamwicara imbere akakubwira ati abakuru barimo barasakuza inyuma bakwakiriye n'ibiki n'ibiki barimo barakureba ati se fekeri wari ubizi ko isi bo rwose bagiye kuguha akazi bagiye kuguha hanyuma ab'inyuma bagatanya ati tivenkeri turi kukubona ku isi bo nyuma yo kwandika inkuru hehe na hehe ariko bo nyine ntabwo bavugaga ibintu byiza kuko atari abahanuzi bo bavugaga ibiteye ubwoba bigiye kukubaho dore itangazamakuru ryari rigiye kukunanira mu rugo dore wa munyamakuru mwakora na gate wose yari agiye kukurogesha dore yagutsirikiye ngo ku giti cy'umuntu ariko hari radiyo ivugira kuri 98 n'ibice 7 turi kukubona hoya ibyo biza nyuma mu ntsinzi yamaze gutanga icyo bita umufuragiro babanza kuguhaza babanza kuguhaza bakakubwira ibibazo byawe byose icyo gihe wahazaga mwarumvikanye amafaranga tuvuge n'urugero ni 50,000 uretse ko hari bo bakuyemo 800,000 ngo arashaka kugaruza ngo 40,000,000 na zingahe ubwo urumva arangiza agereka izindi 8 uri kubyumva rero ayo mafaranga bakubwiraga ngo uyazane uyashyire muri aka kazu k'abakuru nimwe wayashyiraga ahandi bavuga barangiza akakubwira ngo hindukira urebe inzira waje uturutsemo bakubwira ngo nimbone ntuzihindukize urebe we mu nzira waje uturutsemo nuhindukira birabe gute se uragenda nka mukaroti turapfa ubwo urahita ubamo nka mukaroti ushonga mu munyu hanyuma rero abatipe mbega abatipe bamukangishaga ibyo kugira ngo utabona ko abakuru bari gukurura amafaranga muri ka kazu wagarura amaso ugasanga amafaranga yagiye agahita akubwira ati dore abakuru bitangaza birabaye buretse ntabwo turahagera nashyushye wamara guhindukira ugasanga amafaranga yashizemo bati abakuru bayakiriye barangiza bakuri inyuma ya rido bakabyina bataka bavuze induru umupfumu agahita akubwira ngo abakuru amafaranga bayanze ati ayo mafaranga nta kintu yamara nta kintu yakemura barangiza ngo bajye bayishimira bayishimiraga gute bataraba bakubwiraga ngo dore uwakuroze yakuzirikiye ku giti cy'umunyinya uri aha n'aha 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 ati urugendo rero dusanze ari rurerure abakuru amafaranga umufuragiro bawanze bahitaga bakora ikirere bahitaga bohereza inzoka muri ka kazu nyine ikaza yazanywe n'uriya muzayidomani bakohereza ishoranye n'akanyamasyo bakavuga ati uyu ni umujinya w'abakuru waba ukibonye inzoka ya kobura rero wabona n'akanyamasyo
akavuga ati bya bintu koko nibyo kuko ngo babanza kukubaza ukora iki ugira ute ugira ute bakahita best range y'amafaranga ugomba kufita tuvuga urugero ndi umunyamakuru ndi umucuruzi yena afite iduka hanaha nahana bavuga ati bya byo byose natwe bavuganye senkani ni waburi 1200 bakakubwira ati abakuru rero nutaho ni 1200 ati dore umujinya wabo kwerekaga kanyamasyo n'inzoka nzima ziri gutembera aho ngaho wabereho kavuga ati nta gusubira inyuma nta gutaka nta telefone ndi bufate nta kindi gisigaye no kubaha amafaranga gusa ha biyo n'unane zikagenda hanyuma rero bakaguheraho kuri miliyoni kubiki n'ibikini byose miliyoni 8 none se ko hari uwo bari 2020 mu diaspora bari kumubesha ngo z'amadolari ubwo ni miliyoni 25 z'amanyarwanda ngo bari kumubwira ngo ngo abantu bo mu muryango we ngo bamurogeye umwe ngo yamuziritse ku giti ngo kiri Burundi undamuzirika ku giti kiri Uganda undamuzirika ku giti kiri Tanzania undamuzirika ku giti kiri muri Kongo ati byo biti byose kugira ngo umutukore buri hamwe hose ni note ya 5 5 by'idolari ubwo ni nka miliyoni 7 z'amanyarwanda uwo muntu barayamuri hari ibindi bikoresho rero birimo imu amahembe gafite imyenge ibiri biriya nibyo bagutumaga ariko ntago bagutumaga itungo bafite impu z'inyamanzwa imuba impu z'ingona impu z'ibiki emaraza biguterekereho mukanya araza bigundabone dore ngivye eh reba ziriya mu ziranyamanzwa n'izi abantu bazinyamaswa batubwire iyi ngiyi ari kubanza ari ya hene y'igasuzi imwe isha isha iyi si isha ayo mahembe ibi byose ni imwe mu bikoresho bakoreshaga mu gutubura ibyo ni nk'uko dukoresha mikoro nawe izi ni isuka ya ariko kereba nawe hanyuma rero aba bagabo reka mbwire mu magambo make ko bakurikiranweho ibyaha bitandatu bitandukanye birimo gutunga guhererekanya kugurisha kugura cyangwa gukoresha inyamaswa yo mu gasozi gushimuta gukomeretsa gutwara kubuza amahwemo cyangwa korora inyamaswa zo mu gasozi gukura inyamaswa mu ndiri kamere yazo kuyigirira nabi cyangwa kuyizerereza no kuyishyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kujyamo abakurikiranweho kandi icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ibyaha aba bagabo bakurikiranyweho igihano gito gihanishwa igifungo cyo kuva igihano gito gihanishwa igifungo cyo kuva ku myaka 2 n'izahabu iri hagati ya miliyoni 6 y'amafaranga y'u Rwanda kugera kuri miliyoni 5 mu gihe igihano kiremereye gihanishwa igihano kigera ku myaka 10 ndetse akiyongeraho n'izahabu iri hagati ya miliyoni 5 na miliyoni 10 y'amafaranga y'u Rwanda reka mbwire ko kugeza ubu aba bagabo bafungiye kuri station ya Ribu ya Nyamirambo n'iya Nyarugenge mu gihe iperereza rigikomeje kugira ngo dosiye yabo ishyikirizwe ubushinjacyaha aba bantu bize umushinga koko bawize neza ariko aba bantu baryaga amafaranga ateye ubwoba Venkel what do you think kuri ibi bintu abantu bimesaga gutekereza kabiri mbere yuko bajya mu bintu byo kuvuga ngo ngiye mukuraguza n'ababikora bari hanze angahe batwumva bamenye kuri ibi bafite hari umuntu uba warakuza ariko ibintu byo kurakuza ari binamenyereye abimenyereye gute gutubura bimenyereye ahubwo kumenya umupfumu muzima n'utari muzima wabigirwa n'iki muzima se bundi bakibajije umuvugizi wa Ribu ubundi se baremewe eh baremewe baremewe bafite cyane bavuze gakondo nagara abapfumu babaje ati koko nyakwa murangira tseri docteur ambabare na nibani bagiwe docteur murangira tseri ubu koko kumenya umupfumu muzima mu bafunze abaturage bafite impungenge tuzabwirwa n'iki umupfumu muzima Nabuze n'abanyarwanda bararakaye. Ubupfumu nawe yasetse. Nawe yasetse ariko yasetse cyane byose ribi yatanze ubutumwa ko abantu bakora ibi byaha byo butekamitwe cyane cyane kuko ngo baramaze kubona ko Rwanda mu mutekano rudadiye ntago hakibwa abantu hakoreshejwe icyo bita ikiboko n'imbaraga violence ubu ngubu basigaye bakoresha ubutekamitwe
hanyuma se abategwa bonago baba bakoresheje imbaraga babaye bace umva icyo umuvugizi wa Libu yabivuzeho umuvugizi wa Libu Dr. Murangira Thierry yavuze ko mu byo aba bagabo bafatanywe harimo inzoka bakuye muri Congo ndetse n'akanyamasyo aho yagize ati aba bose uko ari batatu bafatanya mu gikorwa kimwe kugira ngo bagire uwo babesha bishingikirije ibikorwa by'ubupfumu n'uburaguzi hanyuma bakamutwara amafaranga ye mbese ni gengi ni ukuvuga ngo ni amashyiga atatu babuzemo umwe twapfa barafatanya ari batatu bakagutuburira mu ngeri zabo zitandukanye nk'uko twagiye tubigaruka ubwo ngubwo kuri WhatsApp muratubwira kuri 0788234093 Mwebwe izi nkuru murazumva gute bimeze bite nyuma yuko twagiye tubona hana nabishingikiriza ijambo ry'Imana bagakora ibikorwa batagomba gukora birebana no butubuzi nabo nyine bakiheshya ikintu cyundi ikintu cyundi biciye mu bikoreshejwe uburiganya haciwe muri ayo masengesho muri ibyo byumba noneho rero hatahiwe abapfumu noneho ariko buriya umva devari rero yawe ya mbere umva devari rero yawe ya mbere Venkel ugomba kudushakira umugabo witwa rutanga rw'amaboko iki kibazo niwe wagisubiza neza umupfumu muzima uzi ibyo akora n'abapfumu babateka mitwe batandukanira ni iki wagendera ndizera neza ko rutanga rw'amaboko harya ahagarariye avuga ko ariyo mandwa nkuru kano kanya mandwa nkuru akoranagara umupfumu ariko wa munga nakubwira ko atari umupfumu ari umuganga gusa ibirebana n'ubuvuzi gakondo abiziho cyane na basarongo wazabashaka bakarambura ingingo bakagira byinshi ba itubwira ubwo nyine ku munsi wejo cyangwa undi munsi azabyumva ngaho babwire icyo babitekereza aho tuzanye umuntu upfumu muziba n'uwe cyangwa se abanyarwanda bigenze batekereza kuri telefone ko mbona hahiye reka tuzigabanye esibo efemaro yese turabakurikiye hano ku Ruyenzi ku Ruyenzi nabo abapfumu aba bapfumu n'ubwo nabo ku Kamonyi reka ngaba nabo ku Kamonyi irunda urahazi naho rwose ahubwo niho biberaga bakoreraga akazi wigira ubwo baba bafashe niho bibera ibiganiro byanyu tuba tubikurikiye mba mudukorezaho pe cyane maze igihe ubundi uyu mwana w'umukobwa tumukorezaho nagiye mugezayo kuki mukozaho kirema kubera iki ukinda aho gufuka kirema wavuzemo hano bamurikirwaga itangazamakuru abanyamakuru babajije ikibazo Dr. Murangira Thierry uyu nguni umuvugizi wa Libu ndetse tunamusuze ahari neza n'uburyo abanyemo neza n'itangazamakuru ni sawa cyane ari mbanza ari nabyo byateye Kevin kuvuga ko bakoresha aho yabajijwe ati se none bwana muyobozi tuzamenya gute gutandukanya umupfumu wa nyawe n'ubeshye n'ubyiyitirira ariyo mpamvu uyu munsi ikiganiro isibo radari twagendereye uyu mugabo umenyereye ibi bintu by'ubuvuzi bwa gakondo avuga ko afite n'ibyangombwa ariko ndetse akavuga ko ari umupfumu uri karifiye ni umupfumu uri karifiye ni muganga uri karifiye avuga ko ari umupfumu urabihe ni umupfumu urabihe we ntabwo ari umupfumu avuga ko ngo yanabikuye kuri famiye ngo yabaye muri Tanzania cyane niho yabyigiye ibintu nk'ibyo ngibyo baraza kubyumva ni ikiganiro kirekire bifite hafi yabaye aho bitaba za mwanza niho haba mu burozi buba buri hariya iyo wibeshye ugacinya umuntu murafatana ni ukuvuga ngo ukuntu babwamamaza bakubwiye ati dore ubu ni ubutaburaza ati ubungubu ni ubutuma atoragura amashashi ati ubungubu niyo yanze usanga yakuyemo udutumyeho namara kabiri ati uri hehe ariko nanone ni ukuzasura inzego zitandukanye kirima tukazibaza inzego za leta niba gupfumaguza byemewe ubu niba byemewe biri ubarishe we akubwira ko bafite na organization yabo usibye ko ngo idakora niko avuga ya kwiyamamaje se abapfumu bagenzi bakamutora igakora neza ahubwo ikibazo kubyo bagenderaho barabanza agapfumagura bakareba ufite abazimu nakubwiye bahitamo papaze so reka twumve Sarongo rero ni gute wamenya umupfumu muzima ni na gute wamenya umupfumu w'umutuburano ubwo ngubwo araza no kukuganiriza byinshi kuri iyi ngingo aha
ngerageze ndebe ndebe numve ko bigenda maneza cyane. Ikoresho birimo biragenda mu divan city. Ibikoresho umupfumu abivyo arabibwiye ati bimuritse. Kombanza se kombanza. Yewe ga saru. Kombanza saru ngo nabyo avuze ati muwe muretse gatoya. Agiye kubyeditinga. Niko. Agiye kubyeditinga umusaza. Ushaka kantu bubatama nanjye mbendwana nabyo hano kuhanga bw'ibyuma. Saru ngo abagize gutya akigarwa mu minsi yashize yanatangazaga ko rwose nubwo ari umupfumu ariko rwose ijambo ry'Imana ryemera ndetse ko wengwa nifashisha bibiliya akaryemera ari ikindi kintu yambwira ngo n'abakozi b'Imana ngo arane bemera iby'ubupfumu we n'ababagana babashaka kuba baganiriza ariko se muri bibiliya ntihabamo ngo abakonikoni ngizo zaragaragaye muri Nigeria aho abapasteri bifashisha indi myuka idakomoka ku mbaraga z'Imana kugira ngo babashe gukonvenka sina Nigeria gusa na Uganda birahari kuburyo ushobora kubona kuburyo ushobora kubona umupfumu usenga ujya no mu gusirimba gatanga akajya mu rusengero nyine aganasirimba gatanga ni asaba umuntu yaba ari umupfumura nagatanga ituro ubwo ngubwo muri asosiyasiyo y'abapfumu ntuzi urambwira ko saronga ajya gushyingirwa atatanze ahubwo ikintu kirenze ni ukuntu yagiye gusezerana akajya mu rusengero atatanze ituro ryo gushima ati nyagasani warakoze kumpa iki kizungereze ari umuntu usezerana we ntatanga icya cumi oya ntago ari icya cumi batanga ahubwo ngo amafaranga y'urusengero ituro ryo ni ihame byo gushimira Imana iyo yaritanze cyakureye ntabwo yabura kuritanga yatanze mu by'umuri bati niba Imana mu byo yagohesheje itangamo kimwe cy'acumi none se cy'acumi yaragitanze kandi abakuru nyine none se ntabwo muri ya nkuru y'ejo wabonye ko abakuru babatereka amafaranga ngagahita abura akabangararaka yakavuga ati bityo byawe ke abakuru bagize umujinya wora barakaza uzanutse tuba ariko ntabwo nemera ibi bintu bya Salongo byo kuvuga ngo nubwo ari umupfumu ngo yemera ijambo ry'Imana oya rero se bikubwira ijambo ry'Imana ntabwo ribangikanwa rwose kereka ushatse nk'abayisenga Christian muri Holy Room mu cyumba cyashejwe ubundi niba urabugusobanurira neza rwose ibyo bintu ntabwo bishoboka ntabwo biba bigoye ndabona biri kugenda biza neza noneho reka tuze twumve neza icyo uyu mugabo abivugaho noneho twumve neza icyo abivugaho nemeye Imana nitwazirangirwa kuri Salongo nakuze ndo mu divanisiti nemeye Imana nemera na gakondo urumva yego sogokuru wanjye yavuraga gakondo yagurishaga imiti gakondo kandi ari n'umu divanisiti na data nuko nawe yabikomerejeho ko yewe navukiye muri gihugu cya Tanzania nabayeho nta ntivura kizungu ntago batega batuvuza kizungu tumenya dukura tureba ibiti imiti bavurisha abantu bagakira tubimenya gutyo tumaze gukura ndanabyiga urumva ndabimenya ni ukuvuga ngo rero abangaba mwabonye kuri social media no kuri kuri televiziyo ni abavuzi bamwe badafite ibyangombwa harimo na bamwe babifite ariko batazi kuvura kuko ubundi muri gakondo twemera ko umuntu ufite wagiye kwa muganga bakabura indwara yaba agiye Sashika yaba agiye Faisal bakabura indwara kandi agumya kubabara agumya kuribwa iyo ari umuganga uzi ubwenge wa kizungu ntabwo amubwira ngo ujya gusenga bagusengera abanyamasengesho ahubwo aravuga ati uwo urarwaye ugomba kujya muri gakondo abenshi bazi ubwenge yewe n'abapasiteri bamaze guhumuka ahubwo tuzajye kuri bavuzi gakondo bakuvure kuko ibintu urwaye ntabwo ari ibyacu abo ni abaganga b'ikizungu cyangwa abapasiteri bazi ubwenge bareba umuntu akavuga ati umuntu uko baramuroze nuvuga ngo rero bariya hari abandi bantu rero bavuga ngo gutera umuntu ubwoba ukigira nk'umupfumu kandi utari we ukigira nk'umuvuzi gakondo kandi utari we ukambara impu ukazana inzoka ukazana ibikeri ukazana inyamaso nka kuriya ababiri bamwe babafatanye ukamwereka ko umukurambere ngo ari mu gikeri ntabwo ari byo ntabwo umukurambere aza mu gikeri
umukurambere ntabwo aza mu nzoka. Umukurambere ntabwo aza n'ubwo buryo. Aza mu buhe buryo. Uburyo abakurambere bakoramo n'uburyo bakoragamo n'uburyo bukeneye ikiganiro kihariye kugira ngo wenda abantu bazabyumve. Bibasobanurire. Iyo ni irindi somo rindi. Ariko icyo nabwira abantu nuko ibyo byose ntabwo bakurambere baza muri ubwo buryo ngo baze bazire mu gikeri cyangwa baze mu nzoka. Abakurambere ni abantu bagomba kubaho, ni abantu bakuze mbere nyine babayeho bakaba batakiriho. Ubwo ni ukuvuga ngo abantu baba bavuga bamera nk'abavugisha abazimu. Arangiza akaba yashyira nk'itiyo hari akayivugiramo abwira abandi bantu barimo imbere bakavuga ngo umukurambere yavuze cyangwa avugiye muri cya gikeri. So ibyo bintu rero ni ubutubuzi nyine, ni ubutubuzi, ni ukwangiza izina ry'abavuzi gakondo. Kubitandukanya rero abantu barabizi, abantu bazi ko hari aho bagiye bakabavura. Kuko tiro Sarungu niba amaze imyaka irenga itanu, itandatu, irindwi, icyenda, icumi, hari abantu bazi Sarungu bazi ko mbavura bagakira. Urumva, hari abandi bazi ko Rutanga rw'amaboko ari umuvuzi bavura bagakira. Hari n'abandi bataboneye igisubizo iwanjye, ntabwo ndi igitangaza, ntabwo ndi Imana. Ariko ntabwo banyanga banyohereza n'abandi ko bavuga ati hari uwo nabonye yavuye, hari uwo nzi yavuye, hari uwo nzi yafashije. Niyo mpamvu akuramba akavuga ati uyu muntu nk'uko wagiye siyashika akanya hari uwo ugiyeyo agasohoka agahura n'urimo kurira yapfushije umwana, hari uwo atari uko umuganga ntabwo atagize yamuvuye agakira cyangwa se yatamuvuye ngo akire. Ubungaho ntabwo wamurenganyiriza, mu isi yose ibyo bibaho. So icyo nabwira abantu bo bazi ukuri bajye bashishoza uvuga ati jyewe nzi umuganga urimo kumbwiza ukuri n'umuganga urimo kumbeshya, kuko ibyo ntabwo nubwo yubwo yafunze bariya ntabwo bicite mu isi. Yego. Hariho n'abava aha ngaha bakajya Tanzania, hari n'abava aha bakajya Uganda bavuga ati mu Rwanda ndabona batamvuye, akajyayo tiro agasangayo ba bandi n'ubundi bakamurirayo. Ariko uvuga nk'aho akavuga ati buriya abavuzi b'ukuri bari muri Congo. Urumva? Ntabwo rero hose gusa ribu ikigomba gukora kudufasha ni ukumenya abantu bavura, bakamenya amavuriro y'ukuri, bakamenya ngo abantu koko baravura. Urumva? Yego. Ariko nta nubwo ari nayo ishinzwe cyane ibyo ngibyo, tugira urugaga rw'abavuzi gakondo rwo rumenyeyo cyane, rwagombye kumenya ibyo bibazo. Ribu buriya ni ukwigura, ribu ubwo yagombye guhabwa amakuru n'abavuzi n'abayobozi b'abavuzi gakondo batowe mu nzego z'abavuzi zatowe, bakiyubakamo tukiyubakamo inzego zigomba kugenzura abantu bafite ibyangombwa, n'ababifite babibonye mu buryo butemewe n'amategeko, bakigira abavuzi, bakigira abapfumu atari bo. Ubwo bivuze ko ari imwe mu bafite uruhare rwo kubakurikirana. Nitwe twakubwiye ko dufite uruhare n'uko inzego zatowe zidakora. Iyo ni nka niho nshinga, niho hari intege nkeya mu buvuzi gakondo, hari intege nke kuko buri wese, buri mwana uvuka, buri ngegera yose ije irashaka kwiyita umuvuzi gakondo. Urumva? Buri muntu wese wabuze icyo kurya ashaka kuza mu buvuzi gakondo. Nk'uko mu bapasiteri no mu madini harimo abantu bageze bahanura. Yego. Urumva? Uzabibona abantu bigira hariya umwana w'imyaka 17, 15 wari warahanura ngo Yesu yamubonekeye. Akaza akabeshya mu mwishi bakamwizera ngo umwana ngo buriya ngo umwana ntabwo abeshya ngo buriya ngo yeretswe, bagatangira guhanura ngo igihugu kigiye kujya mu kaga, ngo ndabona ngo intambara igiye kuza mu gihugu, ndabona abantu barwana, ndabona abantu bagiye gufungwa. Ibyo byose ni ibintu bibaho biri mu isi. Ugasanga rero abo bose bari mu bahanuzi, mu madini birahari, no mu buvuzi gakondo birahari. Nta gikuba rero cyatise, biri mu nzego zose. Bisaba gukosoka kugira ngo abantu bamenye koko nk'uko wari ubazi batabwirwa n'iki umuntu w'ukuri wabavura, ninde wabafasha mu bibazo bitandukanye. Yego. Ubwo bivuze ko bagomba gushishoza cyangwa bagomba gushishoza bakareba, wajya ahantu ugasaba umuntu bakwishyize mu mwijima utarimo kureba ukuvura ukamwangira. Ni umuntu ukuvura nk'umuzi, umuntu yakurangiye atari ari umuvuzi aravura, ariko wagira ngo ukamara imyaka itatu wivuzayo cyangwa utwara y'abantu utari umubone no mu isura. Ntabwo ari byo, uwo muntu ugomba kuba umuzi ukamubona, umuganga ahavura ni kiriya. Bagomba kujya babaza abafite ibyangombwa ubwo bakabyerekana. Babaza igihe bafite ibyangombwa bakanabimanika hariya, ugomba kwinjira ahantu wakorera bibona ko bifite isura yawe, yibona ko n'ifoto ibiriho. Yego. Akaba ari umuntu ufite aderese, kuvuga niba uvuga uti jyewe kwa Sarungu harazwi, kwa Rutanga rw'amaboko harazwi, kwa Jeni gakondo harazwi. Urumva? Seyashika turahazi baravura, Fayisari ku Muhima baravura, urumva? N'abavura rero, ariko noneho hari n'amakiriniki ari ku ruhande, hari amakiriniki akora neza, ubwo ngarutse mu kizungu
ariho na makinike nayo abantu bashizeho batagira ibyangombwa bakazana imiti iri expired nayo ndibagura ngo nabo leta ijya bashakisha n'igiho iri mu bibazo nk'ibyo ngubyo by'abantu bashaka maramuko mu bintu bimwe na bimwe bitandukanye ku ndege nke z'abantu. Okay. Urakoze cyane ubwo ndumva ibi ngibi bihagije ubwo nyine nawe waraza kumva icyo ushakiye bakora. Sawa, murakoze cyane. Sawa, umugoroba mwiza. Ngayo nguko rero yitwa Sarongo no muvuzi gakondo ariko none wowe wumvishe ko aranarakaye birangiye yaratukanye ati umuntu araburara bugacya yabaye umuvuzi gakondo ati zongegera ese ko barakaye ko nabyutse numva n'abapasiteri nabo babyuka batugana bavuga ati abo bantu rwose basebye itorero basebye abapasiteri ntagara abapasiteri ntago bazwi na teolojia bize nta torero bagira ryanditse muri RGB akakanya nanone abavuzi gakondo nabugabo bari kwitana ba mwana nabo barakaye bati aba bantu bavuka uyu munsi bakavanga ngo bisa aganga baje bati nta byangombwa bafite gusufuza ikintu kiza no bambere bazagira hari goke muri ibintu byose kuko nibagomba afite umuryango wabo nubwo yavuze kudakora neza ubwo nyine bagomba kwicira bakareba ku buryo bagomba kugira ibyangombwa byemewe naho bakorera hazwi n'igihugu cyangwa se n'inzego zibishinzwe ari kintu ariko ntemeranyijweho nayo ngongo ngabavuzi buno buvuzi nyine buri modani bwo kubitaro ngo burananirwa bukababwira ati mujye kwa Sarongo namaje ngwise wakire kese zinga hakira gisimbuka ajuma ni saa 12 zimaze kurenza ngaho iminota 32 muri studio za mirongo 9 n'8 n'ibice 7.